Abantu bafite ubwanwa bungana uko, ubwo si twamagara ngo pa. Asigaye yaragiye ahantu kure. Shafi yasigaye yaragiye ahantu kure mu byaro. Tuba duturutse Kigali tuje kumuha umunsi mukuru nawe ngo yumve kuntu bimera, ariko ndebe gusa turagirayo ryari amaguru yahiye. Ubwo njye ntabwo nzongera no gutega imodoka ngo nsige ku muhanda, izajya izana ikite mu rugo, kuko mba nateze mvuye aho mu rugo nje kumureba, nje kureba Vi. I Kigali tuba iwacu ni heza pe, ngo ndebe Viye ni nahasigaye ahantu nta moto yahashika, ariko ndebere pe. Icyo ni cyo kibazo rero wowe wumva wifitiye. Njye nikundira i Kigali, ubundi nari nabikubwiye ko nituza hano hantu biri buze no kutubangamira. Cyangwa Viye tumwimure tumukure inaha. Akoze ko gatekerezo uvuze ariko. Ariko si Viye wacu azasirimuka ubundi. Kiriya gisaza rero ngo ni Butera, buriya njyewe ntabwo ubizi ikintu nyangira. Nta mafuti yacyo. Ariko nta kibazo, reka tugende tugereyo turebe. Abana banjye badaheruka kunsura koko n'agatebe undavamo koko. So koko basi abana banjye bazaje basi imwe basi bakaza bakansura. Bari abandi ntibazaza bakangura hano muri kwepa Kinonko koko. So abana banjye kubona baryana. Kuko nzajya nsanga kuko nta n'umwe mbonye aje kunsura koko. Amaherezo ndabona. Ndabona tuhashize pe. Gusa ni hano aba muri kwepa Kinonko. Yabero none se ubundi ubu runo rusaza rurahagana. Inzu ishobora kuba yamuguye, imvura yarayiguye. Sinzi ko yamusize amahoro. Twese ko njya numva ngo mu cyaro ngo nta mvura zijye zihagwa. Aha ngaha imvura yaba yamuguye, yaba yatumye inzu imugwira ni ibihe. Reka dukomange turebe ko harimo. None se ubu ngubu niduhamagara turahamagara Viye, turahamagara Butera, turahamagara twarakuze turamuhamagara muzi. Abantu bafite ubwanwa bungana uko, ubwo si twamagara ngo pa. Yako njyewe ubwanjye utari bwagara nubwo nabwogoseho. Oya turahamagara hajya ngo yitwa nde ko nanagyibagiwe njyewe. Rega inzi twatuzina tw'i Kigali dutwikije ibyo byaba hajya ni gwabiki. Ngo ni Butera cya gisaza cyacu su. Twagiye nyine turebe niba Rero bana bandi hano. Naho uri muze? Ndahanga abana ba. Ubigiye twaje tuganira ntabwo ugeze utwumva. Ega nari nasinze. Ibyo sinibuka uri kwishima kandi. Ariko rero ntuwe kwirirwa umubaza. Nabikubwiye tumuvane mu cyaro tumujyane mu mujyi. Ibisi kiri gukora ni ibiki none? Sinzi n'impamvu rudasaza. Mugiriye impuhwe mwamvana. Bravo mwana. Aho. Komera nawe. Haguruka mbese unaduhobere. Ntabwo uba udukumbuye nk'abana bawe. No. Iki gisaza ndebera ibyangwe ndebera. Erega ndashaka gihagaze ku byangwe nk'ibi byanjye. Ibi ni ibiki se kandi cyambaye? Do. Funka! Ankumura. Jesu! Jesus is Saza biki gihuzi ko iyi si ya kariso wambaraga muze. Uyambara mu naguza kara kagufero naguza. Izuba ryaranyicaga wabuke nkanga ntukina akantu ko kwambara mu mutwe kuko mwana wawe. Rero ibi wayitinda gasa. Ndebera. Aga mwabana mwe namwe mundenganya. Basi nimumfashe mu nkora ngo turabasitari sha. Icara muze icara. Ubu uyu nguyu umujyanye mu mujyi ugira ngo ntikimenya ko turi muri vision ndebera. Ndebera ibi ni ibiki muze wambara. Wabaye ari mu mujyi yajya yambara ibijeje bimeze gute. Ibi bikeje si byo cyabikuye he kandi. Ashobora kuba agiye kuzaha. Rero kamwereka ni ukugira tukamukura hano mu cyaro tukamushyira muri ya nzu twaguze iri iruhande rw'iyo turaramo. Ariko abazamu ubona twamuzanye n'ibi byenda bye. Mbese nta myenda wazanye wasize hariya haruguru, ntabwo wamuguranira ukamuhereza ya yindi yawe akaba ariyo ashyiramo indi. Umuhe nawe umuhe iyawe aba ariyo ashyiramo izo. Kuki wumva ko imyenda yanjye ishaje ariyo namuhereza kandi ari wowe ufite imyenda mizima? Iyanjye si niyo mishya, umuhe iyo yawe nta nibyo binini ndi kubona mwasanishije. Ariko rero ntukajye userereza, twasanishije urabona ibyenda bisa gutya bimeze gutya ko ari uko byacitse. Sindi kubona si birangaye byose kimwe do. Yanjye se ko wayifunga iki cyo wagifunga gute? Ukidoze si n'inshinge ntago cyafungika. Ni inshinge. Mba nyine ko ari inshinge. Ariko siko nari urimo rurasinzira ntabwo ruba rwaryamye. Erega nashaje, erega mba ngeze mu zabukuru mwana. Ariko wasaza aho uryama urahayobewe. Shako ntawe ngira unkuraho nicaye. None se bya byana bindi bidukurikirana ntago biba bihari. Erega mwese mwabaye ibirara cyane. Ariko muze ninde kirara muri twebwe? Mwabana, yego mumfashe mumvana aha ngaha nibye no mugiye no kuryama. Yasohotse ute? Sinari ndi kumukurura soha. I don't want peace. Se ubundi wagejejwe aha niki? I want problems always. Dore umwana nsigaye n'ubu ngubu kuko mbasha kugenda nkagera aho nshaka kugera. Ugenda hasi uyu ni umuhanda. Uwuhe mwana? Haguruka wigenza agatebe ndakakuzanira. Gira vuba se. Mu nzu se kubasha kuhaguruka. Kandi kuri bya bindi by'abakuru kiba ari kibi kirahagera ukagira ngo ni rukuruzi iri ku giceri. Ntago kirekura. Icyo nicyo kibi cy'abasaza. Ubundi ugira ngo hari ikindi cyamuciye umugongo. Yesu! Mugeze mu nzu kekame ngonza aha ngaha umugongo. Mugeze bibanza twiganire. Ndaje. Ihute. Ihute muze. Erega dore nsigaye mba muri uriya muryango. Iriya se? Kwari kure se? I want problems always. N'ubundi kino gisaza ko cyanga kanze kwereka. Asize cyaryamye sahuri. Surprise motherfucker. Bamwe aranyishe. Ariko se abana ko babaye abagome. Abana bahaje kunyica naho nabijyana. Bashobora kuba bashobora kajya kumva urimo baravuga. Bashobora kunyika. Agatanga impuhwe yarangiye zo kungeza mu nzu. Nizere ko usize ari kumuryamira. Mba petit frère reka nkubwire rero. Iki gisaza n'ubundi inaha mu cyaro gifite imitungo kandi urabizi cyatwimye iminani. Ibyo byose ibyo wakorerwa rwose umbwiriza. Reka tucice rero. Aha ako gatekerezo nakinyamibwa rero. Kumva dusubira mu mujyi noneho natwe twigurira imodoka. Ntabyo kuzongera kuza gutega. Twateze. Ubundi si kizaba kikiriho kizaba kitureba. Umva rero tugiye kucica. Dusubire mu mujyi turi abakirenge nawe. Noneho buri afite imodoka. Byabya nadutere tubishira mu modoka tutakodesha. Fata fata amabuye. Fata iki? Wegenda. Urandure hari yishimye. Nanjye hano ndi kwabona urutumba ngiye kuza ndwikorere tugende. Ibyo byangora. Nzaho ngasize kajyana. Apostle we have this. Dukubite mu mutwe gusa. Sibyo? Nibyo. Twajya ahubwo tugende tujya kuzana biriya. Twagiye. Kuko atari buze kutubangamira gusa. Kaza nkwereke. I don't want peace. I want problems always. Ugo runini wowe nyine urakubita nyuma uri kumuhuhura. Ureba unakubita kigo wowe ukubita uhuhura. Muze wahagaze tukakwica. Yesu!